Banyarwanda ngarutse kubifuriza ubuzima. Cyutse ubuzima. Imusanzwe muziko umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo akoze umutima agasesekara umunwa. Nge ndavuga ibyishimo kuko wishimye araseka. Mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi nje kubabwira ko kufatanye bwa Ministeri y'ubuzima ndetse n'abaganga bakorera bushake baturutse ku isi yose bagarutse gutanga inseko nshya ku banyarwanda. Mutise noneho ibyo France atuzaniye ni ibiki? Inseko nshya iteye ite? Kuva ku itariki ya 11 Werurwe 2011 abanyarwanda barwaye indwara y'ibibari ikunze kwitwa umunwa w'urukwavu bazabagwa noneho icyari ubusembwa gihinduka inseko nshya. Mbere y'uko mbabwira iby'icyo gikorwa reka nsabe muganga atubwire uko iyo ndwara ifata kuko hari benshi bakifata nk'uko itari. Uyu ndwara ni indwara umuntu avukana iterwa n'uko mu gihe umwana akiri mu nda y'umubyeyi we uturemangingo dutandukanye tugenda dukora inzungano zitandukanye. Muri izo nzungano akenshi k'umubiri uteye hari igice kimwe kiva ibumoso kindi kikava iburyo bikazagira aho bihurira ku mezi runaka ku minsi runaka. Iyo noneho ya minsi igeze bitari byahura nibyo nyine tuvuga ko ari ibyago cyangwa se amahirwe make umuntu abageze noneho cyagiye kikazagera bigahagarara ibice bibiri bitari byahura. Nuko bigendekera umuntu uvukana ibibari ni ukuvuga ngo igice cy'umubiri cy'umunwa w'ibumoso cyangwa se umunwa w'iburyo kiraza kugera guhura n'ikindi ya minsi igenwe ikaragera bitari byahura neza bikabyara ibibari cyangwa se ibyo bibari bishobora kuba biri ku munwa kimwe nk'uko bishobora kuba biri mu nganga nk'uko twakunze kubisobanura biri ubwoko bubiri rero ni uko nk'uko biza ntabwo ari inyamaswa iba umuntu nk'uko abanyarwanda bakunze kuvuga ko ari ifumbi ry'umuntu ntabwo ari inyamaswa imurya nta n'ikindi kintu kiriho kiba umuntu gishobora kurya umwana ni amahirwe make aba yigiriye bityo akavuka afite ibibazo. Babyeyi ngira ngo mwabyiyumviye ko ubwo busembwa umwana buturukana mu nda ya nyina. Nshuti z'ubuzima kuba hano inyuma yanjye haraje inzobere z'abaganga noneho bakorera bushake kugira ngo inseko nshya itahe mu Rwanda ni intambwe ikomeye kandi ishimishije bigaragaza ko u Rwanda rufite inshuti nyanshuti. Ariko se muga kuri uwa kushize mwavuye abana barenze 200 uyu mwaka noneho murateganya gusekesha abangahe? Ese gahunda y'icyo gikorwa iteye ite? Mu by'ukuri nk'uko mwegeze kubibona umubare dufite ubu ni mwinshi abarwayi dufite ubu ngubu barajya gukabaka 600 ariko ubushobozi dufite bwo kubaga muri iki cyumweru ntabwo buzarenga abarwayi 250 bikabije byagera kuri 300 bikumvikana ko muri gahunda yacu itaye mu kwezi kwa 9 tuzongera none kubaga ikindi cyiciro kandi aba mubona ahangaha ntabwo aribo gusa haracyari n'abandi bacika muri program ndetse hakaba n'abandi tuzi bari kuduhamagara batubaza niba bashobora kuba baza kuri iyi saha abo nabo bazaza mu cyiciro gikurikiraho cyo mu kwezi kwa 9 kandi ntabwo ari rwiza zabaye program ya nyuma kuko twihaye gahunda ko tuzajya dukora iyi program kabiri mu mwaka. Banyarwanda kuba iki gikorwa kizakorerwa ubuntu kiragusaba kucyitabira niba urwaye ukaza ndetse niba wari ufite n'umwana urwaye ukamuzana kugira ngo atazakorana ubusembwa bikamutera ipfunwe mu bandi. Dore ko hari n'uwa twihereranya akatubwira ko iyo ubyaye umwana ufite ubwo busembwa bikuviramo gucika. Ibaze kujya ubyara umwana numara kumubyara uburepfo na ruguru umutima uhagarare nawe umuhira umutima uhagarare umwana buri umwenda wo kwambara kubera wabyaye ikibi nyumuka yakubona ukabona Imana ikoze ibitangaza ari wowe urumva wakora. Narishimye cyane nuko njyewe ubwanjye nuko nta kintu mfite uko nayishima Imana sinkuzi nuko iyo ngira uko mbigenza mba nabikoze. Inshuro nyinshi abantu bafite ibibari ntibakunze kujya abandi bari
bagasa naho biheza ku giti cyabo. Ibyo rero nibyo tugomba gukora, yaba ari ababyeyi, baba ari abatura kimwe n'abandi bose babana nabo, kumvisha ko ari abantu kimwe nk'abandi. Ariko ubu nanone twashyizeho imbaraga zishobora kugira ngo abo bantu turebe serivisi twabaha, kugira ngo bavurwe, iryo pfungwe rishire, buri wese yumve mu cyubahiro cya muntu bishobora gutuma abasha kwiteza imbere, agateza imbere n'ubwo rwe atiyumvamo ko ari munsi y'abandi. Icyo nicyo turwanira, kugira ngo buri munyarwanda yumve mu cyubahiro cya muntu, yumvemo kandi ubushobozi bungana n'ubw'abandi. Shuti z'ubuzima, aya ni amahirwe ku bantu bose bavukanye ubwo busembwa, kugira ngo muserukane uburanga. Nongere nti nimugire inseko nshya, bana b'u Rwanda, ndetse namwe mwaje kudutera inkunga, muhorane ubuzima.